kimwe yuko n'ubu ngubu no kuri uwo munsi wa none uyu tumukunde yujuje imyaka 21 kuko yavutse muri 2003 nkomeje ku buryo ise wiweho twamubyaranye akiriho we yari yansabye ko ngomba kumwica kuko aramaze kureba abona ko njyewe atagomba kumumfasha bitewe yuko ari ukurihira ubusa umva bavuze ngo za nyabingi ntunze mu rugo rwanjye nizo zabikoze arigendera ngo ntabwo ajya gukomeza kureba icyo kintu kitazamugirira akamaro amaze avuga ngo ntiyajya kurera icyo kintu kitazamugirira akamaro byabaye ngombwa ko yigendera nandi ngombaho gutyo mu buryo bw'ubwigunge gutyo abaturage banena yavuze uti afite imyaka 20 n'umwe mu gukura kwe byawe nari nkubajije ngo wegeze gusenga Imana uvuga ati Mana wamusinziriza uyu mwana niba ubona ko nkeneye kubaho neza wamusinziriza wegeze gusenga Imana uvuga gutyo narabivuze icyo gihe waje kwicuza nishujije imbere y'Imana na kuko nkimara kugera igatagara nasagatagara ukuntu nahabaye uwo muntu Imana yakoresheje hari umuntu Imana yakoresheje ari nawe wanjyanyeyo akujyanira umwana mu kibungayo ubwo tujyayo ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe naryaga ibiryo bampaye ubwo narinze mvayo nta kintu mpatanze kuko ni Imana yari yashatse kugira ngo ujye kuhanyigishiriza bitewe ko nari maze igihe kinini ndi kubwira Imana ngo yamushinjirije Imana ijya kunyeka ko hari abandi bantu bafite ikibazo nk'iki agiye bigenda bite kugira ngo aze kumenya kugenda twabonye atambuka byagenze bite mu gukora kwe nsigaye nsengera ibindi ntago ngisenga mbwira Imana ngo Mana uzankiriza umwana kuko njyewe igihe giciyeho ni kinini ubwo ntabwo iryo sengesho nkirisenga reka reka namaze kubyakira namaze kubona ko icyo ngicyo nyine Imana yabimpaye gutyo ubwo sinkisenga iryo sengesho rivuga ngo Mana nkiriza umwana kuko ubu ngubu yombanye icyo mugabo irashima Imana ahubwo no kubona icyo mugabo urira ni ikibazo ikibazo hano iyo mbonye icyo mugaburira nshima Imana naho ibyo kuba navuga ngo Mana munkirize ayo masengesho narasenze mu gihe yari muri icyo gihe cy'imyaka 7, 8, 9, 10 kugeza muri 15 mbonye bigeze aho ngaho ho ari mu kugenda Imana icyatuma mbona icyo mugaburira ategereza icyo Imana yamugeneye yego wenda sinanakifuriza umubyeyi rwose kuba yakikora mu ndango kanga yica umwana n'abantu babitekereje Imana rwose ibababarire ntago nangewe nkanjye ntago nakifuza yuko umwana yabaho umuntu wese abaho bitewe n'impamvu hari akaririmo tujya tugira hano se tuvuga ngo Imana izi impamvu ihangane rwose none Yeah.
reka nkwifurize ibihe byiza kandi nkwifurize amahoro y'Imana aho uri mu bice bigiye bitandukanye. Turabizi ko hari abadukurikiranira mu Rwanda, turabizi ko hari abadukurikirana mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Reka dusuhuze abantu bari muri Canada, turabazi hari inshuti nyinshi rwose zigenda zitubwira ko zidukurikirana umunsi ku wundi. Reka dushimire n'izindi inshuti ziri muri Belgique zatubwiye tuti nitwe tujyatangira ikiganiro, tujye tubanza tubasuhuze. Tushimira abari muri Amerika, ni benshi muri Amerika abantu badukurikirana n'ukuri. Dushimire n'abandi bose bari mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Ubu ngubu turi mu gihugu cy'u Rwanda, turi mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Ruhango, n'ubundi nka kwa kundi tujya tuvuga ngo reka dukore ingendo zacu twerekeze mu ntara. Ubushize twagiye Bugesera, abantu baravuga ngo ibintu byacitse, ariko akenshi dukunda gukorera mu mujyi wa Kigali. Rero twavuze gutya ngo reka tugende tugere no mu ntara, tumenye uko abantu baba bameze, biba ari byiza. Rero turabashimiye cyane mwe mudukurikirana. Njye amazina yanjye nitwa Erade Tuyishime, ndagira ngo nkubwire ngo genda unfollowing kuri Instagram yanjye yitwa Samu 250 cyangwa se wandikemo Samu Igihozo, genda unfollowing, ibintu bijye bikomeza kugenda neza. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umuryango, nasaba umukameramani akamwerekezaho rwose. Yego, arakoze cyane. Mwerekezeho kugira ngo tuze kuba twaganira nta kibazo. Reka tubanze tugusuhuze. Muraho neza. Muraho neza. Nari ntangiye mvuga ngo kenshi tujya tugenda dukorera mu mujyi wa Kigali ibiganiro byacu, ariko twavuze uti uyu munsi reka tunyaruke tugere ese mu ntara aho biba bimeze bute. Hari ikiganiro tujya tugira hano kuri Neo TV One, tuvuga ngo reka tubanze dusure abantu bari mu ntara, tumenye ubuzima baba babayemo. Ni kenshi dusaba abantu kutubwira amateka yabo y'ibintu baba baraciyemo, kuko hari abo byigisha, hari abo bikomeza, hari abo baba bihebye bazi ko wenda hari ubuzima bari barimo butari bwiza, ariko ese ubuhamya bw'abantu tugenda twakira kuri niyo. Abenshi baravuga bati n'ukuri ubuhamya buradufasha ukumenya ubuzima bw'umuntu uko ameze, buradukomeza, haba hari n'icyo badufasha bakaba babigaragaza n'ubundi nk'uko bisanzwe. Ariko reka tubanze tukubaze amazina yawe. Amazina yawe ni nde? Njyewe nitwa Venancia Mukantabana. Ntabantuye mu mudugudu wa Nyagahama mu murenge wa Kinazi, karere ka Ruhango. Yego. Ubwo rero nkaba ndi umupfakazi, nta mugabo ngira. Ubwo nkaba jenoside imaze kuba, yabaye mfite abana babiri, ise wabo baramwica muri jenoside. Nyuma yaho byabaye ngombwa yuko ngira umubiri unanira, noneho mbyara umwana ari uyu nguyu witwa Tumukunde Violeta. Maze kumubyara ise aramwanga, bari njyewe umurera njyenyine. Yego, wenda turaza kuhagera, reka tureke kuhita twihutisha cyane, tunaganire n'ubundi mu buzima busanzwe. Uze kwirekura, ibi wenda ntago ari ibintu abantu benshi baba bamenyereye, wenda ushobora kuhita utubwira itangira ukahita utubwira iherezo, ariko urihangana, nzajya ngenda nkuyobora mu kiganiro ukuntu bigenze. Uravuze uti njyewe nitwa Venancia. Yego, ukaba wibana wibana hanjye n'uyu mwana. Wibana hano wowe n'uyu mwana. Ubundi usanzwe ufite abana bangahe? Usanzwe ufite abana bane. Uyu nguyu ni uwa gatatu, uwo akurikira ari Kigali. Yego. Ariko njye hano mu rugo abari njye nawe twenyine. Yego. Ni urumva ko abana n'umwana we hano wenyine, wenda turaza kumenya se uyu mwana yabasha kutuvugisha? Oya, ntabyo azi. Ntabwo yavugisha, dore uko nguko avuga n'uko nyine avuga.
ko niko kwishima kwe yego ubu ngubu yishimye yego tumukunde umeze neza burara kubwiye ngo ameze neza nawe ahuriye utameze neza yumenya ko ejo n'ejo bundi bishobora guhinduka n'uyu mwana njya nizera Imana yuko ubuzima rwose ushobora kuba wabona bwahindutse wenda tugiye kuba twamenya amwe mu mateka ese ni kubera iki uyu mwana atavuga ni kubera iki uyu mwana udashobora kumubwira ikintu wenda ngabe yakureba yakwikiriza ariko turaza kumenya mu buhamya bwiwe uyu mwana yavutse ate ubundi akivuka uyu mwana namubyariye hano mu rugo yego mu kumubyarira aha mu rugo ntago namubyariye kwa muganga ubwo nategereje nyine ko yakora muvoma nkiza abandi bana bakora ndategereza ndaheba ubwo rero namujyanye mu kigo kigatagara mu tutaragera ku kigo kigatagara reka tube turi hano hafi rwose uyu mwana akiri uruhinja undi umwana ku bantu bazi ukuntu abana babaho umwana abari mu nda akora neza ukajya ujya kwa muganga ukumva se umwana akora neza wenda niba mu gihe cyabo byarakoraga wegeje ujya gupimisha umwana nkuko ababyeyi bajya bapimisha umwana naramupimishije yajyaga mujya kumukingiza nyine akiri mu nda oya akiri mu nda nyine nabwiye nyine kwa muganga nyine kupimisha inda nagiyeyo yego uramupimisha noneho umwana aza kuvuka akimara kuvuka wamubonye ute mu isura yawe y'umubyeyi nkuko wabyaye umwana wamubonye gute akimara kuvuka yavutse ari ninjoro yego ubwo bukeye mu gitondo umwana nabonaga nta kibazo umwana afite kuko yaronkaga nkabona aranyara nkabona arituma neza yego nubwo buryo umwana namubonagamo nubundi yavutse ari nk'umwana nk'abandi nkuko abandi bana bavuka nkuko dusanzwe tumenyereye ko uko umwana avuka niko byagenze yego nyuma yaho waje kumenya yuko ashobora kuba arwaye wabimenye gute nyuma yaho yamaze kugeza mu gihe cy'amezi yakagombye kwicara kwicara biranga yego wenda banze umugire neza kugira ngo tuze gukurikirana kuri kamera hariya neza urakoze cyane yageze mu gihe yakagombye kuba yakwicara biranga ubwo byabaga ngombwa ko nchukura nka kobo nkamuterekamo nkamushyigikiza imyenda ubwo buzima yabayemo nagiye mutungamo wewe watangiye kumenya yuko ashobora kuba yaba arwaye atangiye kwicara none atangiye kugira ikibazo mbona kwicara bimunaniye mbona bo bavukiye rimwe bakambakamba undi we atarakambakamba yego rumva ko umwana ntago yegeze yakambakamba nkuko abana n'ubundi bakambakamba bakicara bakagira gute ariko we watangiye kubona ibimenyetso ubona yuko yabakama bundi uyu tumukunde afite imyaka ingahe uyu tumukunde yujuje imyaka 21 kuko yavutse muri 2003 kunguki yujuje imyaka 21 kubera ko yavutse muri 2003 kwezi kwa mbere yego uyu mwana ku bantu barimo barabireba kuri kamera urebye n'amaso yawe n'ukuri ntago wavuga yuko afite imyaka 21 ku bantu wenda barimo barabireba sinzi niba ari njyewe urimo urabireba bitari byo ariko ndabona ameze nk'aho adafite imyaka 20 iyo myaka 20 arayifite imyaka 20 arayifite kuko yavutse muri 2003 yavutse 2003 ni kera ntugire ngo nari mfite imyaka myinshi yari mikeye hari umubyeyi rimwe aratureba
akibaza uyu mwana nduva twenda kungana kuko naba murusha imyaka 5 yonyine umwana w'imyaka 21 numwe abari inkumi inkumi rwose ubona ko abenshi bwo muri iki gihe basigaye banubaka insigaye numva bavuga ngo no mu myaka 18 bazajya babemerera kubaka ariko nuko bitaravoterwa ariko tuba tubyumva ku makuru Iyo kubera ko nkunda kumusiga mpunzu nkakinga nkagenda ubu rero kubera ko ari kundeba hano ubwo nibyo byishimo afite nibyo byishimo afite uravuze uti afite imyaka 20 numwe mu gukura kwe byagiye bigenda bite kugira ngo aze kumenya kugenda twabonye atambuka byagenze bite mu gukura kwe ahago yigize akura ngone ko akuze yakomeje kubaho ari umwana ukora iby'impinja zikora ndetse n'ubu nguri kumwumva no magambo ari kumuturukamo urumva ko atavuga amagambo nk'ay'umwana muzima ufite ubuzima yego waje harahantu wegeze gukomoza uvuga uti negeze kuba namujyana kwa muganga igatagara igatagara wamujyanye yo afite imyaka ingahe Jewe gatagara singe wamujyanye yo Jewe nahuye n'ikibazo kirekire cy'ubukene Yego bwa bukene bwanje nkajya mpora ndira mbwira Imana ati wowe wamanewe ko rewe wampa uyu mwana kumusinziriza byarakunaniye no kumukiza birakunanira Yego nkaba ariko mbwira Imana yavuye aha ngaha agenda kambakambaye akurura ikibuno ko agenda gakurura ikibuno ariko adahaguruka aragenda ageze haruguru mu muhanda ururiya muhanda uva ku mugina werekeza mu Ruhango yicara gati mu muhanda yicaye gati mu muhanda ubwo ngubwo nange nagiye gushakisha nyine icyakagombye kuntu kumutunga nange kikantunga aho nje ngereye mu rugo nsanga igikuba cyacitse kujya namukingiranaga mu rugo nkagenda kurya njyewe mu bigaragara ndi umuntu wabaye hunenwa n'abantu mbaho ndi umuntu mbega ntashakisha ubuzima bundi bugendanye n'ikintu nagakora kugira ngo mbe nabaho cyangwa nawe abeho kuko sinari kugishaka ngo nyishake habe hagira umuntu waza ngo agifate kuko baranenaga muri kwa kunena nkagenda nkajya gukora akazi ka bubyizi nkajya kwirwa mpingira abantu najya guhingira abantu noneho bikaba ngombwa ko insiga umusize mu nzu nkasiga nkinze ubwo rero muri kwa kumusiga mu nzu nkasiga nkinze byabaye ngombwa ko muri umuntu we akingura aramucika agenda kuri ikibunagira mu muhanda niho yaje ku imodoka yaturutse ku muhanda yaturutse ku mugina imugezeho imufatiraho amaferi mu kimbo cy'uko yakamugonze yahise imufatiraho amaferi ubwo yamaze kumufatiraho amaferi nge naje mvuye gukora bambwira ati wowe umukobwa wawe yashatse guteza impanuka abanyamuhanda abanyemodoka none ubusahizi umukobwa wawe bamufotoye bamujyanye bajyanye amafoto ye ejo uzumva baguhamagara bazagufunga njye nyimara kubyumva numvise nta kintu bintwaye numvise ko abantwara bakamfunga nkumva ko ari wa mutwaro nabambaye nkaho ntuye yego ubwo rero nategereje yuko bazaza koko bakamfata bakajya kumfunga bitewe yuko bavugaga ngo namubujije uburenganzira ubwo ndategereza ndaheba bajyaga bakurega ko wamubujije uburenganzira bandega ko namubujije uburenganzira nk'abaturage bakabivuga gute uburenganzira ngo namubujije uburenganzira kuko uko musiga mu nzu nakinze kandi mu kumusiga kwanjye mu nzu cyabinteraga nuko ubwanjye yaragendaga yagenda kambakamba kuri ikibuno ajya ku gasozi akaza yaviriranya amaraso abandi bana bamukubitaguye amabuye akaza yaviriranya amaraso yahura n'umwanda mu nzira akawutoragura akawurya
kubw'ibyo noneho ngewe ndewe gukomeza kuba muri ubwo buzima byabaye ngombwa ko mfata umwanzuro wo kugira ngo mushyire mu nzu mukingirane mukorere sécurité nk'umubyeyi nyine nyine nk'umwana wanjye kugira ngo atazakomeza kwangika muri ubwo buryo yego ubwo rero uwo munsi umwe yancitse niho amadosiye yagiye avuga ko avuga ko umwana namuha namuretse akaba yagiye bakimara kumbwira yuko bazajya kumfunga kubwo ko umwana asigaye agenda mu muhanda agatangira abagenzi ubwo nirwo nahise niho umwanzuro nyine umeze gutyo kujya musiga nkinze kuko nari ntujwe n'akazi kabo byizigenda nkirwa mpingi umuntu nkajya saa sita naza nagera mu rugo nkabona gukingura nkabona nkamugaburira yego wenda wavuze uti nge na umwana wanjye yakuze abantu banena nta muntu wansaba amazi ngo mu rugo kubera iki abantu bakunenaga n'ubu baranena n'ubu ngubu ureba n'ubu mukikiye gutya mufashe gutya ubakeshi aba muri iriya nzu ni wa mwana utavuga ngo arafata ikintu agiha agaciro kuko nta bwenge muri we bumurimo ni wa mwana mpahereza n'ibyo kurya yakwituma yarangiza nyuma akaba yafata umwanda kongera akawusubiza ku isahani kubw'ibyo rero bikantera bigatera abantu kunena kimwe yuko nigize gufata gushakisha uburyo kinajya mpima nk'agashera ngira ngo ndebe uburyo nabona nk'agasabune mu buryo bunyuruhe mu buryo kugira ngo nyine bimfashe nyine nabupima ubushera bugahera aho ngaho nkabumenya abantu banze kubunga bavuga kubera iki banze kubunga bavuga yuko ubushera bwanjye nta buziranenge baba bufite kubera uyu mwana mfite abantu banavuga ko bageza naho bavuga ngo iwanjye hari za nyabingi ngo za nyabingi zibi iwanjye nizo zabashije kugira uyu mwana wanjye gutya ndetse kimwe yuko n'ubu ngubu no kuri uyu munsi wa none njyewe uyu numva ari uwanjye numva ari ikigeragezo cyanjye ubu sinjya numva hari undi muntu wundi wo hirya waza ahangaha kuko niyo numvise umuntu agiye kuza ahangaha biba ngombwa ko nkimba mushyira hanze ndi mu rugo iyo numvise ari umuntu wo hirya ugiye kuza hano ndongera mpita mufata nkamusubiza mu nzu nkakinga kubera ko aba yihindanyije nabi aba ameze nabi kubw'ibyo rero icyo kibazo nkumva ko ari icyanjye nta n'undi wundi ugomba kukireba ngo akiteho kujya aho banavuga ko banavugaho byinshi ubure ni wa muntu utamenya ngo yarambaye ni wa muntu utamenya ngo yambaye ubusa n'ubwo buryo yego ku mwana uyu mwana rwose urumva urugendo rwe ni urugendo rurerure wenda nabyumvishe ko yagiye asimbuka mu tuntu twishi asimbuka ariko ni nabyo kubera ko n'amasaha arimo aragenda ariko reka nze nibaze mvuga ngo abantu barakunena hano muri karitsiye nta muntu umva wagusura nta muntu umva wagirute ese wowe ubifata gute nkawe iyo umaze kubona bivugwa gutyo bavuga ngo hari za nyabingi ubyumva gute mbere byabanje kujya bimbabaza yambabaza nkararangira mu nzu aho ngaho niho nageza nkabwira imana atari ko mana nkubaze ibi bintu wararebye ubanari njyewe ukwiye kubyakira bimeze gutya ese mana uyu mwana wamushinjirije cyangwa se ukamukiza ibintu ni bibiri ubwo muri icyo gihe imana kugira ngo isubize ubwo ngubwo yakoresheje uwo muntu aragenda mu bigo mu kigo cye mu by'imana ubwo avuga ikibazo yahuye nacyo amaze kuvuga ikibazo yahuye nacyo byabaye ngombwa yuko ampamagara kuri telefoni y'umuturanyi nta na telefoni nageraga ahamagara kuri telefoni y'umuturanyi ubwo tubiba ngombwa turavugana ariko mbanza kubyanga kubera yuko abantu be barabanje kumbwira ko umuyobozi ya bazamfunga bitewe yuko yatangiye umwana kujya mu muhanda ubwo nabanje mbega muri make kwanga n'iyo telefoni kuyifata
ubuyobozi bwo ubuyobozi rwose gufunga umuntu kubera iyo mpamvu uri kubona nawe ntago yorohewe bantu b'Imana wenda impamvu dukora ibi biganiro abantu benshi iyo wumvishije amateka nk'uyu muntu yagiye anyuramo biragukomeza wahara ahantu waruvuze uti negeze gusaba Imana ngo yamusinziriza bundi mu busanzwe ugusenga ngewe ndasenga urasenga ukundi Imana nsenga Imana n'ubu ni nayo yanteye kwihangana ni nayo n'ubu ngubu inkomeje ku buryo ise wiweho kwa mubyaranye akiriho we yari yansabye ko ngomba kumwica ko ngomba kumwica kuko aramaze kureba bona ko njyewe atagomba kumumfasha bitewe yuko arukundira ubusa ubwo byabaye ngombwa ko dutandukana arigendera ngo ntabwo ajya gukomeza kureba icyo kintu kitazamugirira akamaro amaze avuga ngo ntiyajya kurera icyo kintu kitazamugirira akamaro byabaye ngombwa ko yigendera nanjye ugombaho gutyo mu buryo bw'ubwigunge gutyo abaturage banena nuko mbaho gutyo nyine ubu ngubu kuva na yavuka nta kintu cy'inkunga ya leta cyaba cyarigize kigeraho n'umunsi n'umwe mu buryo bwo kumfasha ngo nyuma yaho higize kuza abayobozi nabwo abaturage bahuruje abayobozi bavuga ngo umwana namubujije uburenganzira ariko baje mu buryo bazano mu rugo haza umunyabuzima haza n'umuyobozi w'umudugudu w'akagari haza n'umuyobozi wari uhagarariye ubuzima ariko abo bose bamaze kuza basanga njye nakinze nagiye guca inshuro basanze nakinze nagiye guca inshuro basize babwiye abantu duturanye nta kibazo basize babwiye abantu duturanye tuganire nta kibazo mureke abatembera ntacyo bitwaye rwose yego basize babwiye icara hano gutya basize babwiye abantu ko ayiduturanye ko uwo mwana baje kumusura baza bagasanga ari mu nzara akinze ko namubujije uburenganzira ubwo ngubwo aho ntahiye mvuye muri kabyizi naraje nsanga nkubitana n'amakuru nk'ayo ngameze gutyo ibyo bintu birambabaza ku buryo nanahise insanga umwe mu banyabuzima njya kumubaza icyo banshakiraga kuko bari namaze kumenya amakuru ko baje bakambura nibaza yuko wenda hari akantu k'inkunga runaka baba bari banzaniye bakambura ubwo mpageze uwo munyabuzima we yambwiye ko uwo mwana namubujije uburenganzira ko ari amakuru aba yagiye yego wenda waburagusha ku nkunga cyane kwavuga uti nta numvaga nshaka inkunga ariko reka tujye tunaba kiriya wenda abayobozi rwose turabizi bajya batanga n'inkunga ariko abantu benshi bababaye muri iki gihugu burya nibatazajya banaguhia inkunga uzajya umenya ko umunsi utari uwawe hari igihe utayibona kuri leta ariko ukayibona n'ahandi rero leta ntitukayivebe cyane nako kantu ni umucyo nari ngiye gucishaho reka tuvuge gutya wowe nari nkubajije ngo wegeze gusenga Imana uvuga ati Imana wamusinziriza uyu mwana niba ubona ko nkeneye kubaho neza wamusinziriza wegeze usenga Imana uvuga gutya narabivuze icyo gihe waje kwicuza nishujije imbere y'Imana kuko nkimara kugera igatagara nasanze hari abantu bababaye barenzeje uyu wanjye maze kuhagera ubwo njyewe nahise numva ko nkwiye kwiyakira kujya njyewe umwana wanjye yarujije imyaka 9 nageze igatagara nsanga umuntu w'umudamu ufite imyaka 30 yego ufite umuntu w'imyaka 30 icicaye yego reka twihutishe kugira ngo tuze gusoza wagiye igatagara afite imyaka 9 wagiye igatagara ugiye kumuvuza iki igatagara ikintu bamukoreye ntago yagendaga ubwo baramugoreye mu ngingo uyu mwana yagize imyaka 9 atarabasha kugenda igatagara ikintu bamukoreye ibintu byo kumwigisha kugenda aragenda ariko muri kwa kugenda kwe nahamaze amezi 6 niwe yahamaze aza kugenda ubwo noneho biba ngombwa ndamugara hano mu rugo
yego igatagara wari ubayeho gute amezi atandatu ahano nta muntu numva wari wanahasize wahabaye gute igatagara ukuntu nahabaye uwo muntu imana yakoresheje hari umuntu imana yakoresheje hari umuntu imana yakoresheje ari nawe wanjyanye yo ari nawe wanjyanye yo akujyanira umwana mu kinyanjyayo ubwo tujyayo ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe naryaga ibiryo bampaye ubwo narinze mvayo nta kintu mpatanze kuko ni imana yashatse kugira ngo ujye kuhanyigishiriza bitewe ko nari maze igihe kinini ndi kubwira imana ngo yamushinjirije imana ijya kunyeka ko hari abandi bantu bafite ikibazo nk'icyanjye kandi nakwereka ko hari ibyiringiro ko umwana yazanakira ni kenshi cyane abantu twagiye tubona abana benshi bagiye bakura gutya dufite ubuhamya rwose bw'abantu imana yagiye ikiza ujye usenga imana uyisaba ko ya ukiriza umwana ukamubona ari umwana muzima ugenda uvuga byumva biteganya byo ngibyo nabanje kujya mbisengera abanje kujya mbisengera ngewe nkajya nsenga kuko umwaka wa mbere imyaka ibiri bigeze mu myaka cumi na nabaye nkaho mbyihoreye ndiyakira sigaye nsengera ibindi ntago ngisenga mbwira imana ngo mana uzankiriza umwana kuko njyewe igihe giciyeho ni kinini ubwo ntabwo iryo sengesho nkirisenga reka reka namaze kubyakira namaze kubona ko icyo ngicyo nyine imana yabimpaye gutyo ubwo sinkisenga iryo sengesho rivuga ngo mana nkiriza umwana kuko ubu ngubu yombanye icyo mugaburira ashima imana ahubwo no kubona icyo mugaburira ni ikibazo ikibazo hano iyo mbonye icyo mugaburira nshima imana naho ibyo kuba navuga ngo mana munkirize mana munkirize ayo masengesho narasenze mu gihe yari ari muri icyo gihe cy'imyaka irindwi umunani icyenda icumi kugeza muri cumi n'itanu mbonye bigeze aho ngaho ho ari mu kugenda icyatuma mbona icyo mugaburira ategereza icyo imana yamugeneye yego wenda sinanakifuriza umubyeyi rwose kuba yakikora mu ndango kanga yica umwana n'abantu babitekereje imana rwose ibababarire ntago nangewe nkanjye ntago nakifuza yuko umwana yabaho umuntu wese abaho bitewe n'impamvu hari akaririmbo tujya tugira hano twakoze rwose tuvuga ngo imana izi impamvu imana izi impamvu ihangane rwose none se uba wumva uyu mwana wawe nta kundi kujya kwa muganga ubu ngubu yajyayo niba waramujyanye atagenda afite imyaka icyenda sibyo ukabona imana ikoze igitangaza bakamushyira mu byumba bakamugorora agakira ubu uba wumva agiye kwa muganga agakurikiranwa neza atakira rwose imana ikora byinshi ntabwo ibyo ngibyo ubushobozi bw'imana ntabwo bugarukira mpazi imana igize uyikoresha ikamubona koko agiye kwa muganga bagize icyo bamukoraho ntabwo ibyo ngibyo rwose nabiveba ngo uvuge ngo ntibyashoboka cyangwa se ngo umwana ntiyakira yego wenda hano dukurikiranwa n'abaganga benshi dukurikiranwa n'abantu b'abavuzi bakorera mu mavuriro agiye akomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo uze kutwandikira muri comment cyangwa se uze kuvugisha uyu mubyeyi kuri nomero yiwe uza kubona aho ngaho umubwire niba ese koko uyu mwana ashobora kuba yakira akamera nk'abandi bana b'inkumi dore ko imyaka yiwe ageze mu myaka y'inkumi ubu yagakwiye kuba muri iki gihe arimo ararambagizwa sibyora ubu sibyora imyaka makumyabiri n'umwe rwose umukobwa aba ari mukuru aba ari inkumi imyaka makumyabiri n'umwe aba ari inkumi rero umuganga waba cyangwa se undi waba ufite uburyo bwo kumenya ngo ese uyu mwana ashobora kuba yajya kwa muganga ariko njye mpamya yuko akurikiranwe neza akavurwa neza yakira ni ukuri yakira ariko ibaze tubonye igitangaza cy'imana tukabona umwana yakize nashima imana wakumva umeze ute mu mubiri nakumva nezerewe cyane ariko ubu ngubu uyubona mpabwa akato nduku nguku ubu nta muntu naho amazi ngo ayanywe
Gose urumva baye yakize Imana n'ukuri ya mukoresho kabona umwana arakize sibyo umwana aragenze umwana aravuze akasubira mu mukobwa w'inkumi n'ukuri nge nziko igitangaza cy'Imana hamwe n'abantu bijya bikora umuganga rero waba uri hano cyangwa se undi muntu waba ufite ubushobozi bwo kuvuga uti uyu mwana none se uramusubonye nk'ivuriro ryamukurikirana wakemera gutanga amafaranga ukamujyana kwa muganga nta bushobozi mfite nta bushobozi wabona nta bushobozi nabona kuko ubu ngubu ngiyamvuye mu gukorera abandi niba ndyamvuye gukorera abandi ntago nabona ubwo bushobozi sinabona ko kuba namujyana kwa muganga ariko ku bantu badukurikirana n'ukuri dufite umuryango munini w'abantu hano badukurikirana barenga ibihumbi 15 gutyo 16 birabura abantu bakeya badukurikirana kandi situzi ngo abantu baherereye hano bameze gutya rero nawe wumvishije nibindi bihumbi byaba birenga 15 kuko turabizi ko hari ubwo tujya dukurikiranwa n'abantu barenga 100,200 badukurikirana rero nawe ubonye ko hari ubushobozi wamuha cyangwa se hari isengesho wamuterera wajyuritera n'ukuri igitangaza kikaboneka cy'Imana tukazagaruka hano turi gushima Imana n'ukuri twaza tukamujyana ubumvishije hari iyi gikorwa wagira wahamagara umubyeyi narindimo ndavuga nti hari igihe Imana igikoresha abantu bayo igitangaza kikaba tukazaza tukabyina insinzi tubona ko umwana yakize none se umubyeyi hari abantu bajya badukurikirana hano ku mbuga nkoranyambaga ariko abenshi baba bari mu mahanga bazaguhamagara ubibone ubona nomero y'inyamahanga ntago uzavuga ati ni niyo kwa satani ntago ibisa nk'inyarwanda kubera ko mwabimbwiye nkuko mubi nkuko mwabimbwiye hagize umpamagara nkayumva nakwitaba yego abantu rero bazajya bumva bafite ubushobozi bwo kudusengera tujya tugira abanyamasengesho rwose turasenga buryo ubuzima budasenga nta kintu buba bumaze nabwira rero nawe udukurikirana aho twumvira uzamura isengesho kuri uyu mwana uzamura isengesho uko ubyibutse usengera uyu mubyeyi iki kigerageza arimo wenda Imana hari ukuntu yazamugera nikiye kintu kijya kikubabaza ukumva urababaye mu buzima bwawe cyangwa cyakubabaje yewe ikintu kimbabaza mu buzima bwanjye niyo numvise nk'abantu bateranye bari nk'ahantu umva bavuze ngo Sanya bingi ntunze mu rugo rwanjye nizo zabikoze. Ikadukoresha iyi rikoda nta kibazo. Komeza. Ikintu kijya kimbabaza niyo numvise abantu bananirwa kuganira ibindi biganiro bakavuga ngo nkanjye ngo ubwo mba mvuga iki ngo mba ntindikiye ikintu nk'icyo ngicyo kikigoye mu rugo. Icyo kintu kirambabaza cyane kandi nta bushobozi mfite bwo kuba namukiza. Icyo kintu nicyo cyumva kikubabaje ariko tunabwira abantu badukurikirana nyamuneka abantu abaturanyi ba uyu mubyeyi abaturanyi rwose cyangwa se n'abantu baba nawe waba umubonye ukajya uvuga ngo ibi bintu bibaho ko umwana ashobora kuvuka ubuzima nibugende neza muri iyi si akarwara cyangwa se akagira n'ikindi kibazo ntukumve yuko ibyo bintu byabari nyabingi sekundi wowe urazize ntazo nzi nyine nkuko mbyumva gutyo nyine nk'umuntu akumva umuntu arabinturiye ukumva umuntu arakubwiye ngo uvuge iki ngo ufite za nyabingi mu nzu watindikiriye mu nzu ubu ngo hari n'abantu baherutse kuza gutera imiti mu nzu bitewe yuko ubushize baje gutera umuti hano mu nzu ndakingura ntago bari wa mwana uri bumenye ngo dore gahunda imeze guta y'umuti icyo gihe yarabyimbaganye amererwa nabi ariko abanyabuzima nabo batashye nabo bavuga ko mfite ibintu ntindikiye mu nzu numva ndababaye niki n'ubuhe butumwa wabagenera wowe ubwawe yemba numva Yesu yabagirira neza akabasanga akabumvisha neza ko nanjye ntabisabye Imana yego ni nacyo kintu kiba kigamijwe ni ukuri abantu benshi tugomba gukora
turabasabira ku mana ariko namwe mujye mworoshya none se ujya wumva ukeneye abantu bakuganiriza ubonye nk'inshuti nshya ikakuganiriza uba wumva umeze ute mba numva nezerewe wumva nezerewe sibye yuko ubu ngo warije nabayeho nkajya numva nashaka ko ari umuntu winjira mu rugo rwanjye bitewe nuko uyu mwana imyitwarire abameze umuntu yaza rero yamubona nkabona ari naho hera rero kugenda agenda avuga kubw'ibyo biba ngombwa yuko nageze igihe numva ntagishaka n'abantu mu rugo rwanjye ngewe reka nsabira umugisha nuko nimvuze ngo Imana ihe umugisha uyu mubyeyi kandi Imana izamuhe abantu kandi nanagusaba ngo uyu mwana uyuba proud ye sibyo proud ye ni ibiki uyuba yego yego uje uba wumva nyine umufite ishema wumva umuntu mumenyanye namubwire ngo ngiye mfite umwana n'ukuri yaba ari inama nziza wenda ibyo bihe bizagera birangire Imana igiri amateka ihindura ngewe nyine iyo hari nk'umuntu nyeneye kumusura mubwira ko ngiye nta kanya nabona kuko mfite umwana uba mu nzu kandi ntapfa gusiga mu rugo wenyine ngo ngende gusinjya hari ahantu hakorerwa ubukwe ngo numve ko ngiye gutaha ubukwe ni nta hantu mbega njya najya ngo mbe navuga ngo ndagenda araye reka reka ubu ni ukuvuga ngo nicara ahangaha nkatarabuka ahangaha ngiye nko gushaka iby'ubuzima ariko ku buryo ntavuga ngo ngiye ku mu bukwe nk'abandi ngo ndishimye nk'abandi reka Urumva utishimye pe aka nakwishima gute se niba nange mba mvuga ngo nimbucyuza nta uzaza ngo nkubwo bushera nimbucyuza nange nta uzaza ngo anezeranwe nange ubwo urumva ubwo nanezezwa niki gereka nkubwire ngo uzadutumire hano nugira ubukwe rwose tuzabutahana n'ibihumbi bingana nk'abira bibo bidukurikiye n'ukuri tuzabibamenyesha tubutahe tubyine insinzi kandi bizajya bigenda neza sibyo hano dukunda abantu nawe umuntu dukurikiranye aho uri mu bice bigiye bitandukanye byo kwisi ndakubwiye ngo niba ufite uko wagera kuri uyu mubyeyi mugereho umusure umusuhuze sibyo cyangwa se n'uyu mwana nawe yitwa tumukunde reka natwe nsaba abantu bari ahangaha tumukunde n'ukuri iryo zina waritekereje gute kumwita tumukunde kumwita tumukunde rero ni se wari mwise ni se wari mwise amwita tumukunde Violeta ni Imana hari yashatse kugira ngo iryo jambo rivuge kuko ntago nari nzi ko azavukana ubumuga bumeze gutya ariko none hamwita tumukunde nyuma yaho ahame abari amereye nyine gutya mbonye afite ubumuga biba ngombwa nyine yuko rya zina ryitwa tumukunde kuko ari nkwiye kumukunda kuko ari uwanjye yego natwe reka mbwire abantu badukurikiranye ngo uyu mwana niba izina ribe iry'ingiro tuvuge ngo tumukunde n'ukuri iryo zina ni ryiza reka nsaba abantu banjye abantu badukurikirana dukunde uyu mwana kandi Imana igihindura amateka tujya tubona abantu bahindura Imana yagiye ihindurira amateka twageze hano mwahabonye ukuntu hameze wumvishije ko no kugira ngo uyu mwana abone icyarya ku myaka ye 20 biba ari ikibazo yagakwiye kuba yagiye kwishakishiriza nk'abandi bakobwa b'inkumi bose yagiye kwishakishiriza rero reka mbwire abantu badukurikiranye tumukunde niba hari inkunga y'amasengesho ufite fasha uyu mubyeyi niba hari inkunga y'amaboko ufite kuko hari benshi bajya bavuga ati ngewe nta nkunga y'amasengesho mfite ariko mu byo mfite Imana yampaye agafaranga n'ukuri ufashije umubyeyi uyu mwana akarya kabiri nawe cyangwa se ukamufasha akaba yakegeranya akaba yabaza niba hari ivuriro ryaba ari ryamukurikirana akaba yavurwa agakira nabyo byaba ari amahirwe rero reka mbwire abantu bari badukurikiranye mwakoze kudukurikirana kandi nawe wakoze ku kiganiro cyiza uduhaye hari abantu gifashije hari abo gihinduye mu mitima yabo bumvaga bari bafite abana bagiye kubajugunya yo
nokuri ntaga ribye wabwira ngo iki abantu baduku bajya bifuza kuba bajugunya abana babo bakiri na batoya nandi kibazo bafite gusa ngiye wicyo nababwira burya niba imana yemeye ijambo ry'imana tugira ko ntagasatsi ganguka ku mutwe w'umwana w'umuntu imana itazi impamvu gahungutse yego niyo mpamvu rero abantu batumva badukurikiye bahaye inkunga yo kwihangana ubundi bagategereza igeno ry'Imana yego yego nibyo ngibyo nubundi ikindi byaba ari amasaha yakuze ahantu turi kandi turaza gutaha I Kigali reka dutashye abantu b'I Kigali mumeze neza abantu ba mu majyepfo aho turi iwanyu namwe mumeze neza se mugere ku mubyeyi abantu bari mu majyaruguru namwe tujya tubona mukurunda abantu abantu batuye mu burasirazuba n'uburengera bwaryo namwe turabakunda kandi aho turi ndetse n'abandi bari muri diaspora namwe turabakunda turabasengera aho turi kandi dukunda imana nawe rero nakubwira ngo ukunda imana mubyeyi urakoze kikiretse niba hari ikindi kintu wumvaga ushaka kubwira abantu gitoya kitarenze nk'iminota nk'ibiri kugira ngo dusoze hari ikintu wababwira ikintu numva nabwira abadukurikiye gusabura umuntu wese afite uko imana yamuremye yego ari ufite umutima w'urukundo uwabo bose usibye no kuvuga ngo wenda ni njyewe wisabira inkunga bajya bafasha abantu bababaye nkatwe bababaye natwe yego nkanjye n'abandi mbega yego abo bajye bafasha eh tujya tubabona abantu bafasha abantu hano eh wega kari benshi nukuri turabashimiye rero iki kiganiro cyacu reka tugicumbikire hano ibindi naho Imana tuzajya tuvugana eh wabaha nomero yawe bahe nomero yawe kugira ngo baze nomero yange rero sinyize ariko gishaka gishaka mahanga eh nabuye byoroshye ati nomero yange nshobora kuba ntari kubimenya neza turaza no kwipininga aho ngaho ku kiganiro turaza kwipininga ku kiganiro yuri kureba rwose aho ngaho ni uyu mubyeyi ariko reka tunayivuge turi kumwe kugira ngo tutaza kwibeshya nanjye nyobewe umenye uko bareba nomero nibyo se koko nabiyoberwa 35 kiriyawe kiriyawe muhano ihamagara tuyibona reka nyirebe ndabona nyibonye nomero ni 07/8/17/46/46 07/8/17/46/46 nanone amazina ibaruyeho ninde Venasia Mukantabana ni Venasia nubundi Mukantabana mukomeze kumusengera ushobora no kuvuga ngo hari ijambo namubwira hari inama namugira ko azajya akurikirana uyu mwana byaba ari byiza rero turabakunda amazina yanjye ni Tuyishime Erade genda kuri Instagram yanjye umfollowinge kuko niho tugiye tujya tunyuza ibikorwa byacu byinshi amakuru kuganira namwe ntago tugishyira nomero yacu hano kuri YouTube ujyaho ngaho ukatwandikira kuri Instagram yitwa Samu Igihozo urahita uyibona maze utwandikire na dufollowinge kugira ngo uzajye umenya amakuru yose tukugezaho Imana rero ibahereze umugisha turabakunda namwe turabakunda murakoze nange ndabishimiye yego se kimwe yuko nubu ngubu no kuri umunsi wa none uyu tumukunde yujuje imyaka 21 kuko yavutse muri 2003 nkomeje ku buryo ise wiweho twamubyaranye akiriho we yari yansabye ko ngomba kumwica kuko aramaze kureba abona ko njyewe atagomba kumumfasha bitewe yuko ari ukurihira ubusa Yose bibaho yabigenye byose izimpamvu ubabaye na ufite ibibazo
ubwo byabaye ngombwa ko dutandukana arigendera ngo ntago ajya gukomeza kurera icyo kintu kitazamugirira akamaro amaze kuvuga ngo ntiyajya kurera icyo kintu kitazamugirira akamaro byabaye ngombwa ko yigendera nandi ugombaho gutyo mu buryo bw'ubwigunge gutyo abaturage banena yavuze uti afite imyaka 20 numwe mu gukura kwe wowe nari nkubajije ngo wegeze gusenga Imana uvuga ati Mana wamusinziriza uyu mwana niba ubona ko nkeneye kubaho neza wamusinziriza wegeze usenga Imana uvuga gute narabivuze icyo gihe waje kwicuza nishuje imbere y'Imana na kuko nkimara kugera igatagara nasagatagara ukuntu nahabaye uwo muntu Imana yakoresheje hari umuntu Imana yakoresheje ari nawe wanjyanyeyo ari nawe wanjyanyeyo akujyanira umwana mu kujyayo ubwo tujyayo ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe naryaga ibiryo bampaye ubwo narinze mvayo nta kintu mpatanze kuko ni Imana yashatse kugira ngo ujye kuhanyigishiriza bitewe ko nari maze igihe kinini ndi kubwira Imana ngo yamushinjirije Imana ijya kunyeka ko hari abandi bantu bafite ikibazo nk'iki agiye bigenda bite kugira ngo aze kumenya kugenda twabonye ngo atambuka byagenze bite mu gukora kwe sigaye nsengera ibindi ntago ngisenga mbwira Imana ngo Mana uzankirize umwana kuko njyewe igihe giciyeho ni kinini ubwo ntabwo ibyo sengesho nkirisenga reka reka namaze kubyakira namaze kubona ko icyo ngicyo nyine Imana yabimpaye gutyo ubwo sinkisenga iryo sengesho rivuga ngo Mana nkirize umwana kuko ubu ngubu yombanye icyo mugaburira shima Imana ahubwo no kubona icyo mugaburira ni ikibazo ikibazo hano iyo mbonye icyo mugaburira shima Imana naho ibyo kuba navuga ngo Mana munkirize ayo masengesho narasenze mu gihe ari muri icyo gihe cy'imyaka 7, 8, 9, 10 kugera muri 15 mbonye bigeze aho ngaho ari mu kugenda icyatuma ngo nicyo mugaburira ategeze iki Imana yamugeneye yego wenda sinanakifuriza umubyeyi rwose kuba yakikora mu ndango kanga yica umwana n'abantu babitekereje Imana rwose ibababarire ntago nangewe nkanje ntago nakifuza yuko umwana yabaho umuntu wese abaho bitewe n'impamvu harakaririmo tujya tugira hano se tuvuga ngo Imana izimpamvu ihangane rwose none Say his mind.